bakunzi b'icyapa TV mwongeye kwirirwa amahoro y'Imana abane namwe abatameze neza Imana ikomeze ibabe hafi abarwaye kandi Imana ibakize ndetse n'abafite ibindi bibazo bitandukanye Uwiteka ababe hafi nawe kandi umeze neza muri kano kanya ukomeze kwibuka gushimira Imana kuko ikikurinze muri aka kanya hari amakuru ari gucaracara hanze agaragaza cyane cyane amafoto ya Perezida Yoweri Kaguta Museveni ari kotsa burusheti ku mbabura isanzwe wakwita ko ari imbabura ya Kinyarwanda. Ni ryari byabereye hehe? Mu mpuzangano y'umwambaro w'igisirikare cya UPDF cya Uganda, umusaza Museveni yasesekaye imbarara mu modoka ze nziza harimo vewiti akunda kuba agendamo ndetse na konvoyi n'amayesikoti menshi amukikije yifunze neza. Umusaza abaraje ageze mu basirikare be, mu basore n'inkumi bameze neza bamwiteguye neza, bamuteguriye n'imbabura nziza cyane na burushete nziza zitunze neza. Hanyuma umusirikare umwe arazimushyikiriza umusaza agenda atoraho zingahe ashyira ku mbabura. Nuko umusaza yokereza abasirikare be burushete nziza cyane ziryoshye abahembera yuko ngo bakoze igikorwa cy'indashyikirwa. Yajyaga gusura ingabo za UPDF zikorera mu gace ka Mbarara. Urugendo rwe icyamugenzaga ahanini ngo ni ugushimira ziriya ngabo zikorera mu gace ka Mbarara, azishimira ko zabashije guhashya umwanzi w'igihugu ariwe inyeshyamba za ADF zikunda gukorera mu ishyamba mu mashyamba ya Congo. Hanyuma izi ngabo rero second division ya UPDF zikorera muri Mbarara zarwanyije ADF ku rwego rwiza rushimishije, bituma Kaguta Museveni afata inzira yerekeza Imbarara gusura abasore n'inkumi bari muri UPDF barwanyije cyane ADF mu mashyamba ya Congo. Mu ijambo nyamukuru Perezida Museveni yagejeje ku ngabo ze, yagize ati: "Mbere na mbere nishimiye kuba ndi hano kandi nkaba naje neza mu mahoro." Ati: "Byo ndabivuga kubera ko mu myaka yashize nakundaga kuza hano nje gutera iki kigo cya gisirikare. Nahaje mu mwaka w'1972 ndimo ndwana, mpaza mu 1979 ndetse mpaza no mu mwaka w'1985, n'ubundi ndimo ndwana mfatanyije na bagenzi banjye. Ariko ikinshimishije uyu munsi nuko noneho ibi ntari amahoro gusa, ntimugire ubwoba rwose ko noneho nje kubarwanya." Ati: "Niba waratojwe igisirikare ugomba gutangira kumva ko uri umusirikare ku giti cyawe." Ati: "Kubera ko iyo umaze kumva ko uri umusirikare ku giti cyawe, icyo gihe wigirira icyizere mu kazi. Bityo rero umusirikare watojwe neza agomba no kuba yigirira icyizere. Individual soldier must be confident." Ati: "Umusirikare mwiza akora nk'uwikorera." Yongeraho ati: "Umusirikare ku rugamba iyo agize ubwoba bisobanuye ko nawe ubwo ataba yigirira icyizere cy'ubumenyi n'ubushobozi." Ati: "Ubwo twatangiraga urugamba turi muri Ruwero hamwe na bagenzi banjye, batinyaga urusaku rw'imbunda, uburyo imbunda nini zigira urusaku rwinshi kandi ruvuga nabi. Noneho ndababaza nti: ese iyo ibishashi by'urumuri bitambutse murapfa?" Bati: "Oya." Ndababwira nti: "Nimugatinye urusaku rw'imbunda, ese unamenye neza gukoresha neza imbunda yawe." Arongera ati: "Rwose niba waratojwe neza nta kabuza ugomba no kuba wifitiye icyizere. Naho mu gihe umusirikare agize ubwoba mu kazi, bivuze ko aba atitaye ku kazi arimo, bisa naho yabisuzuguye bitamufasheho." Ati: "Icyo gihe rero nicyo cyagiye usanga umwanzi akurashe ndetse
akabasha gusubiza inyuma bagenzi bawe basigaye, bityo nimba ari igihugu warwaniriraga kikaba cyafatwa n'umwanzi. Ati rero ntuzishimire abakubwira ngo kora ibi n'ibi, kora gutya, wowe ubwawe utiyumvisha neza impamvu ubikora. Ukwiriye kuba ubanza ukiyumvisha neza ko ibyo ukora ari wowe ubyikorera, ndetse ukabikorera n'igihugu cyawe muri rusange. Hanyuma ntugendere mu kigare ngo bakubwire ngo ca gutya, ca hangaha, kora ibi n'ibi, nawe uti yego yego, ushyire mu bikorwa utabanje gushyiramo inyurabwenge ku giti cyawe. Wumve neza icyo urwanirira, wumve neza akazi urimo n'inyungu bwawe kakugirira, ndetse n'inyungu muri rusange y'igihugu cyawe n'abawe. Ngiryo ijambo nyamukuru Museveni yagejeje ku basirikare be UPDF Second Division bakorera mu gace ka Mbarara kuri uyu wa gatandatu tariki 18 Kamena 2022. Mukomeze mukande subscribe, mukore share, mutange na comment ku bitekerezo n'ibyifuzo. Hanyuma icyapa TV turahababereye.